Umutoza Afhamia Lotfi yamaze kurega Rayon Sport muri FIFA nyuma yo kutishyurwa amafaranga nk'uko bari babyumvikanye. Nubwo Rayon Sport yavugaga ko ikibazo cyakemutse mu bwumvikane, Lotfi we yemeje ko ntacyo yigeze ahabwa kugeza ubu. Ese iyi dosiye irarangira gute? Rayon Sport ishobora guhagarikwa, ishobora kuvanwa muri shampiyona y'u Rwanda. Menya amakuru yose arambuye kuri iyi nkuru irambuye iri kuvugisha benshi mu mupira w'amaguru mu Rwanda kugeza ubu. Ngiye kugusobanurira iby'iyi dosiye ya Afhamia Lotfi ndetse na Rayon Sport. Icyo ngusabye ni kimwe: kanda like, ukore subscribe niba utarayikora, ubundi ngusobanurire neza iby'iyi dosiye ya Afhamia Lotfi n'ukuntu yareze Rayon Sport, bikaba bishobora gutuma ihanwa ndetse ikavanwa muri shampiyona y'u Rwanda, ikahabwa ibindi bihano byose. Mu gihe rero abafana ba Rayon Sport bari bakomeje gutuza bibwira ko ibibazo byabo na Lotfi byarangiye, hari inkuru itunguranye ishobora kongera kubasubiza mu gihirahiro. Ese koko Rayon Sport yaba yarabeshye abafana bayo? Umutoza ukomoka muri Tunisia, Afhamia Lotfi, yamaze gutangaza ko yareze ekipe ya Rayon Sport mu rwego mpuzamahanga rushinzwe umupira w'amaguru ku isi, FIFA. Ibi bije bitunguranye cyane kuko ubuyobozi bw'iyi ekipe bwari bwaramaze igihe buvuga ko ikibazo cy'uyu mutoza cyakemutse mu bwumvikane. Ariko se ni iki cyabaye ku buryo ibintu bishobora guhinduka gutya? Reka dusubize amaso inyuma, tubanze turebe ubundi uko byatangiye n'uko ibibazo byavutse. Mu ntangiriro z'umwaka w'imikino wa 2025 2026, Rayon Sport yazanye Afhamia Lotfi imukuye muri Mukura Victory Sport mu cyizere cy'uko azayifasha kongera gusubira ku rwego rwo hejuru. Abafana bari bamufitiye icyizere, ubuyobozi nabwo bwamwerekaga nk'umutoza uzazana impinduka maze agafasha ekipe ya Rayon Sport. Ariko kandi ibyo byishimo ntibyatinze. Nyuma y'amezi 3 gusa, mu kwezi kwa 11, uyu mutoza yahise atandukana n'iyi kipe mu buryo bwateje urujijo, na n'ubu ngubu ntabwo birabasha kumvikana. Mu bisobanuro byinshi byatanzwe icyo gihe ariko, byavugwaga ko hari ibibazo bitari byumvikanyweho neza hagati y'impande zombi. Nyuma yaho ubuyobozi bwa Rayon Sport bwarahindutse, hajyaho ubuyobozi bushya kugeza ubu buyobowe na Murenzi Abdallah. Abafana batangiye kwibaza ko ibibazo byabo na Lotfi byaba byararangiye, ariko ubuyobozi bushya bukomeza kubizeza ko n'ubundi byakemutse mu mahoro. Ariko uko iminsi yagiye ishira, ibihuha by'uko Lotfi atanyuzwe byakomeje kugenda bivugwa, kugeza ubu uyu mutoza ubwe avuze ukuri kwe nta kindi. Mu kiganiro cye yagiranye na Radio and TV 10, yatangaje ko yamaze kurega ekipe ya Rayon Sport muri FIFA, anemeza ko ibyo kuvuga ko ibibazo bye byarangiye atari byo, ari ukubeshya. Yagize ati: "Narareze rwose, nabikoze nkoresheje umunyamategeko wanjye. Nari nemeye ko banyishyura mu byiciro, ariko kandi nabyo ntabyo bakoze. Kugeza uyu munsi nta na kimwe nabonye, baranyambuye." Aya magambo rero yatumye benshi bibaza byinshi. Ese Rayon Sport yirengagije amasezerano? Ese hari andi makuru atarajya hanze twe tutaramenya? Ibyo ni bimwe mu bibazo abafana ndetse n'abakunzi b'iyi kipe ikunzwe n'abantu benshi mu Rwanda bakomeje kwibaza. Lotfi yakomeje avuga ko hari ibirego byinshi biri kuri Rayon Sport, bityo ikibazo cye kikaba gishobora kuba kimwe gusa muri byinshi bishobora kuyishyira mu kaga. Ibi rero bivuze ko iyi kipe iregewe muri FIFA igahamwa n'icyaha cyo kutubahiriza amasezerano, ishobora gufatirwa ibihano bikomeye. Ibyo bihano kandi birimo guhagarikwa kugura abakinnyi bashya, kwishyura amafaranga y'indishyi cyangwa kuriha ibindi bihano byatuma ikipe ihura n'ibibazo bikomeye mu marushanwa, harimo no kumanurwa mu cyiciro gikurikiyeho. Abafana ba Rayon Sport rero ubu bari kwibaza byinshi. Ese ubuyobozi bwababwije ukuri? Ese iyi kipe iri mu kaga gakomeye kangana gutya? None harakurikiraho iki? Mu gihe tugitegereje igisubizo cya FIFA, ikibazo cya Afhamia Lotfi gishobora kuba itangiriro ry'ibindi bibazo byose bikomeye bishobora kongera guhungabanya ekipe ya Rayon Sport. Icyo rero twavugaga ntago ari inkuru itararangira, ahubwo bishobora kuba aribwo bitangiye. Ariko ubundi iyi Rayon Sport izaguma mu bibazo kugeza ryari? Ko buri gihe Rayon Sport itajya ituza byibura amezi 2 itavugwamo ibibazo, ibya Rayon Sport bizarangira bite?